Yesu ashimwe mushiki wacu Bibiane. Ashimwe cyane. Amen. Amen. Ndabona unezerewe cyane, ndabona usa neza cyane Imana ihabwe icyubahiro. Amen. N'imisatsi yawe natirele rwose. Abantu bajya bibaza kenshi bati imisatsi bite ni natirele ijana ku ijana. Ntabwo baterekamo bakubika wapi. Imana ihabwe icyubahiro. Imana ishimwe kuba yongeye kutugirira ubuntu kugira ngo twongere kuza imbere y'ibi bikoresho by'ikoranabuhanga Imana yabaye idutije. Yabaye idutije kuko ejo bundi bazabitwirukanaho cyane. Niba uyu munsi tukiri kuri YouTube ntago ari yacu, katugire vuba dukore hakiri ku manywa hakibona. Amen. Dukore hakiri ku manywa kuko ejo n'ejo bundi ibi ni ibintu bakoresheje kugira ngo bajyane isi aho bashaka. None natwe turi kubiprofita, natwe turi yes, dukore vuba vuba kuko ejo n'ejo bundi bazatubwira bati utavuga bene ubutumwa ntago yemerewe. Nonese ko ababigenga bahari barahari kandi bafite mission yabo cyane cyane itandukanye niyo dufite cyane cyane ko barimo gutwerekeza mu cyerekezo kimwe cy'idini rimwe cyane na Bibiliya yabo barimo gutegura idini rimwe barayitangije ejo bundi ku mugaragaro Abu Dhabi muri mu Barabu. Noneho utazemera amabwiriza yabo kuko igitondo kimwe bazaza ati vuga byose ariko ntuvuge Yesu. Nuza n'ibintu bya Yesu turafunga. Ufite n'ugutakaza ibibatandukanya mukimika ikitarusange mwese muhurire. Icyo kitarusange rongo ni amahoro. Ngo ni amahoro. Ariko niba Yesu yadutandukanyaga n'abatamwemera uwo ngo mushyire hasi kugira ngo tube umwe, tube bene Aburahamu. Ariko se nibyo Yesu ko ari we duhererwa gukirizwamo. Nagaribyo nuko nuko dukanure hakiri kuma dukanguke dukore hakiri kuma nibyo. Data mu izina rya Yesu icyubahiro gikomeze kikugarukire. Uyu mwanya tujye kumva ndi mabanga y'ubwami bwawe. Yego. Icyo wateguye aba ari cyo gisohora. Kandi turizera tudashitikanya ko benshi bari bukizwe kandi benshi bari buhembuke mu izina rya Yesu. Umwana wawe wahamagaye ukomeza umukoresha ibyo butwari mu izina rya Yesu. Umuhe kuba igikoresho uzakoresha muri iyi minsi imperuka arangurura ijwi kugera ku mpera y'isi. Ni mu izina rya Yesu Kristo dusenge n'abandi bose bari mu gukurikira ubutumwa, abatarakizwa bakizwe, abanyedini bahinduke bakizwe mu izina rya Yesu, abakiri mu nzira itari y'Imana basobanukirwe inzira y'ukuri. Urakoze Mana nziza, ukomeza umurinde umutwikiriza amaraso yawe n'umuryango umutware we n'abana ukomeza ubarindire mu buntu bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Amen. Mushiki wacu twongeye gushima Imana kuba turi kumwe uyu munsi uko duhuye ariko Imana wayagushyize mu mutima. Nibyo. Ijambo ni ryawe. Umwuka wera icyo yateguye aba ari cyo kikunyuramo mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Amen. Nongeye kubaramutsa. Amen. Kandi ndabakunda. Aleluya. Kandi ndishimye. Amen. Nishimiye gukora uyu murimo kubera yuko njya nibaza ngo Mana waciye iki, mbikesha iki, njye woroheje ukemera ko mvuga ubutumwa washyize ku mutima wacye. Ndahamya neza ko ari wowe wantumye. Nubwo abisi bari kubishidikanyaho ariko mfite ibihamya birenze igihumbi ko ari wowe wantumye, kuko aho duhurira nta wundi ubuhari. Amen. Ako kantu aho duhurira ukampa ibihamya nta wundi ubuhari, njye nawe tubiziranye. Amen. Wow. Niyo mpamvu rero utabizi nabyihorere abirekere banyirabyo, nibanga ryanjye na Kristo. Amen. Duhurira kuri byinshi. Niyo mpamvu rero nanjye nasezeranye kuba igikoresho cyawe Kristo. Aka kanya rero ndagarutse, wemeye kumpa ubutumwa kandi umpaye n'uburyo bwo kubuvuga. Cyubahiro ni icyawe. Reka rero ntangire mbibwira. Amazina ni Bibiane Manishimwe. Birashoboka hari wenda ko ari ubwa mbere waba uje kuri uru rubuga aho dutangira ubutumwa Imana ibashyize ku mutima wacu. Rero amazina nayo ndubatse, ndi umumama
umugabo umwe mfite n'abana bane Imana nayo ibihebwe icyubahiro nanone ibyo gushima ni byinshi kuba tugihumeka byonyine n'ubuntu bw'Imana kuba tugihagaze kuba noneho twarahawe agakiza kubuntu benshi bari mu buyobe benshi bari mu bubata bw'icyaha tukaba twebwe waradusayuye muri iyo sayo ukadushyira habona kugira ngo tugukorere nishimwe risumba yandi yose niyo mpamvu rero nongeye kukubitsa ubugingo bwanjye Kristo mu biganza byawe niho mbushyize rero mfite ubutumwa ubutumwa buri ku mutima wanjye ntashobora kwicarana bubamenyesha aho igihe kigeze kugira ngo ntimurangare isarura ririmo rirarangira niba utarubizi ubimenye ririmo rirarangira pe nta gisigaye ni muri urwo rwego rero nje kubabwira ibyo neretswe ntagomba kwihererana naho ibikubere gihamya niba washidikanyaga ko isarura ritageze ku musozo umenye ko rwose ryarangiye hasigaye ahubwo guhumbahumba utwasigaye inyuma naho isarura ryo ryarangiye rero reka ntangire mbabwira iyerekwa nagize mu minsi ibiri cyangwa itatu ishize uhereye uyu munsi tuvugana nagiye kubona mbona ndi mu nzira igenda ijya gusarura mu gihe ndimo ndagenda mpura n'abasaruzi ubo bari kuvayo bava mu murima ariko ibyishimo bari bafite nibyo byanteye ipfunwe nagize ipfunwe mbonye imiba y'ibisarurwa bikoreye muri iryo yerekwa nagize nabonaga abantu bafite amagare urumva ibisarurwa ntago bari bagishoboye kubyikorera byabaye ngombwa ko babishakira amagare bakabihambiraho ngiye kubona nabonaga buzuye umuhanda ari nk'abane cyangwa batanu reba n'aba magare yuzuye umuhanda nk'ane cyangwa atanu yose aziritseho nabonaga ibyasaruwe byari ibishyimbo ibishyimbo birebire cyane uko nabibonaga byareshyaga nk'uko ndeshya birebire cyane bifite imisogwe myiza cyane ibyibushye ihishije ku buryo ntari nabibona ibyo bishyimbo byiza ku buryo butangaje ngiye kubona mbona babihambiriye mu imiba minini cyane barabihambira barangije babishyira ku magare yabo barangije rero babitundanaga akanyamuneza bishimye mbona bagenda birata mbona bagenda bishongora mbona buzuye umunezero nanjye ubwo ndimo ndajya gusarura abandi bo bari kuvayo ibyo rero nibyo byanteye ipfunwe nsa nk'ugize agahinda ngira kwibaza kwinshi ndavuga nte se ko ndimo ndajya gusarura abandi nk'amampura nabo bari kujyayo aho hari icyo ndi busangeyo ibisarurwa byose ntibyashize mu murima ariko naje gushira impungenge izo mpungenge nari mfite zari zanteye umutima uhagaze zanteye kubabara ndetse ndavuga nk'abandi bari gutunda imitwaro bishimye y'ibisarurwa none ngiye nibwo ndimo ndajya mu murima ariko Imana ishimwe izo mpungenge zaje gushira naragiye njya mu murima mbwirwa ngo erega ni uguhumbahumba nta nubwo bikiri ugusarura ahubwo ni uguhumbahumba abumva ikinyarwanda neza guhumbahumba mu kinyarwanda murumva icyo ari cyo ni ukugenda ntoragura ibyasigaye inyuma ngo ahari wenda hatagira igishyimbo kiza gusigara inyuma kidasaruwe kigasigara mu murima njyewe nari ngiye guhumbahumba mu yandi magambo ni ukuvuga ngo isarura ryo ririmo rirarangira abakusanya ibyo basaruye barimo kubikusanya ababitunda nabo bari kubitunda nanjye ariko nubwo bimeze bityo ndimo ndoherezwa kuri iyo saha ya nyuma ngo ningende ndebe neza checking hose kuva ku murima aho urangirira kugera aho utangirira kuva mu bugari bwawo kugera mu bundi bugari bwawo ndebe neza ko nta gishyimbo n'iki na kimwe ko nta gisarurwa n'iki na kimwe cyaba cyasigaye inyuma uwo ni wo murimo wanjye kuri iyi saha iheruka ndabihamya nuko muri icyo gihe rero mbona ndagiye ndasaruye ariko iryo yerekwa ryo riba rigarukiye aho ngaho noneho nkanguka ndivamo mfite umubabaro nibaza ntise kuko
ndeka wenda mbe n'ambameneye amabanga muri iminsi ndi guterwa amabuye cyane abantu bari kumbwira batariko ni gute ushobora kuvuga ubutumwa nk'ubwo ni gute ushobora gusenya ibintu nk'ibyo uvuga ugasenya ibintu abandi bubatse imyaka n'imyaka ugatinyuka ibyo birasa nko gukora intare mu jisho nta kazi kawe bizakubaho igitutu ni byinshi kuri nge ariko iryo yerekwa ryaje rije kumarizo mpungenge rije no kunyongera mu imbaraga uwo mubabaro nagize ni ukuvuga ngo natwatundi ducyari ugiye guhumbahumba ni gute hari abantu bari kukwitambika bakubuza mpita nuzura imbaraga ndavuga ngo hoya ntibikabe ahubwo reka nihute ndebe yuko nanjye nakusanya nkakusanya kose nkatoratora nkareba ko nanjye hari umuba wanjye natahana nkawucyura nanjye nezere nk'uko abandi bari banezerewe nina muri uko kumpamiriza rero mvuye muri iryo yerekwa nasanze hari mwene data umwe uri mu gihugu cya Mozambique yambuze arambura kuri telefone ariko ndi mvuye muri iryo yerekwa mba ngiye muri telefone ndarebye nsanga hari abantu bambuze uwa mbere nahereyeho n'uwo mwene data arambwira ati muvandimwe mfasha mfasha rwose ndakwinginze ibyaha birandemereye ubusambanyi burande mereye iby'isi biranzengereje nabyiziritseho kandi nyamara iyo nsubije amaso mbona Imana nta kitankoreye ntacyo nayisabye ngo inyime ariko icyo nayituye ni ukuyigomera gusa ni ukubimbata y'ibyaha ati rero mfasha ibyo ngibyo nta guciye mu ijambo byari uvuye mu iyerekwa mvuye mu iyerekwa muri iryo joro muri iryo nijoro rimwe nijoro amen mvuye muri iryo yerekwa ati mfasha ati nicyo nahingukiyeho mpura n'umuntu umbwira ati mfasha ndavuga nti Yesu nari mfite impungenge nibaza niba hari icyo ndi busange kikiri inyuma kikiri mu murima kuko nari namaze kubona ko isarura ryo ririmo rirarangira impungenge zanjye umwami Yesu abarazisubije abazivanyeho abanyeretse yuko nta mpungenge nkwiye kugira ibisarurwa bigihari bihari ibyasigaye inyuma kandi hari amahirwe yo kugira ngo nabyo bisarurwe bitaza gusigana inyuma ubuziraherezo ayo rero ni amahirwe mpawe kugira ngo nanjye njye gusarura kuri iyi saha iheruka n'ubuntu ngiriwe kugira ngo nanjye mbone umuba nzamurika w'ibyo nasaruye kandi nanjye nk'uko abandi nabonye bagenda bishimye nanjye nzabona icyo murika ngenda nishimye haleluya amen amen ubwo rero mwene data naramufashije impungenge zanjye ziba zirashize nemera neza ntashidikanya ko umurimo ndi guhamagarirwa nubwo ari uguhumbahumba ariko sinzabura ibyo mpumbahumba biracyahari biracyahari n'ukuri ntago ibisarurwa byashize mu murima biracyahari ariko ndi guhumbahumba ni ukuvuga ngo ndi kureba ibyasigaye inyuma ndi gukora ku isaha iheruka hahanda abahereye saa tatu bakoze ku isaha ya gatandatu barakora ku isaha ya cyenda barakora nanjye nkabanje ku isaha iheruka ariko nkabanje gukora amen iryo ni ryo jambo urimo kuvuga izi nzozi iryo yerekwa Imana yaguhaye yego yanjemo isarura exactement muri Matayo ibice 20 nibyo binashobotse twahasoma sindi gusoma wenda iyo mirongo yose ariko mpasome kugira ngo bakurikira kuko hari wenda nari mfite n'impungenge zo kuvuga ngo ese ko hari abandi basaruye kera njyewe nkabanje ku isaha ya nyuma hari icyo nzabona ese nzahembwa ese ubu ariko reka izo mpungenge zimarwe n'iryo jambo kumva uburyo abasaruzi binjiye mu murima bose ku masaha atandukanye ariko bagahabwa igihembo kingana amen okay turi muri Matayo ibice 20 umutwe w'amagambo uravuga ngo umugani w'abahinzi wo mu ruzabibu umutwe ijambo ry'Imana ravuga ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu ufite urugo yazindutse kare gushaka abahinzi ngo bahingire uruzabibu rwe asezerana n'abahinzi idenariyo ku munsi umwe abohereza mu ruzabibu rwe ku murongo wa gatatu isaha eshatu arasohoka asanga abandi bahagaze mu iguriro ntacyo bakora nabo arababwira ati namwe mujye mu ruzabibu rwanjye ndi bubahe ibikwiriye yego baragenda yongera gusohoka
gusohoka isaha esheshatu n'isaha icyenda ahose arimo gushaka abasaruzi isaha zibaye cumi n'imwe arasohoka nagarongera ashaka abasaruzi sindi busome byose kugira ngo ducunguze uburyo umwete ngo isaha zibaye cumi n'imwe arasohoka asanga abandi bahagaze arababaza ati niki kibahagaritse hano umunsi wose ntacyo mukora baramusubiza bati kuko ari nta waduhaye umurimo arababwira ati namwe mujye mu ruzabibu rwanjye umva abantu bari bahagaze nanjye ndagiye genda nukuvuga ko nawe yaragusanze yasaye saa kumi n'imwe bisobanuye iki isarura ririmo gukorwa ryarakozwe ririmo gukorwa mu buryo bukomeye kera n'uburiracyakora nubwo turi kwisarura ryo kwisaha ya nyuma ni ukuri uko niyo mpamvu Imana yakubwiye ngo genda kuko nari ndi gusetora tore twa nari ndi mo ngenda nseta ibirenge mvuga nti se kuri iyi saha abandi bahereye bugicya ku isaha ya saa gatatu ku isaha njyewe tora njyanye iki gihe koko ubundi ubu ndabona iki ndahembwa se basi ndi buhembwe niyo mpamvu nagendaga nseta ibirenge nimfite impungenge nyinshi ariko izo mpungenge iryo jambo nije kuzimara n'undi wese utari watangira umurimo shira impungenge jya mu murima apfa kuba gusa yaguhamagaye ngo aho guhamagariye wiseta ibirenge ihute ujye guhumbahumba ikiza ngo na wa wundi wa saa kumi n'imwe yahembwe kimwe n'uwa saa tatu umwami umucamanza utabera ni ukuvuga ko igihe umenyeye ubutumwa igihe umenye umuhamagaro wawe bisaba ngo ujye muri teoloji ngo ujye mu biki wuzuye imbaraga z'umwuka wera ukabatizwa ugasoza gukiranuka ukumva ari umuhamagaro ukurimo haguruka apfa kuba gutumye gusa aguhaye umurimo amen umurimo yaguhaye wawe ihute wawe ntago yitaye ku gihe yaguhereye wawe ngo aba wanyuma bakoze isaha imwe abanganyije natwe nicyo kibazo bibaje ngo abanganyije natwe abahingitse umunsi wose tuvunika twicwa n'izuba cumi na gatatu nawe asubiza umwe muri bo ati mugenzi wanjye sinkugiriye nabi ntuzi ko twasezeranye idenariyo imwe cumi na kane ngiyo yijyane ugende ko nshatse guhemba hanyuma nkawe mbese hari icyambuza kugenza ibyanjye uko nshaka ko undeba igitsure kuko ngize ubuntu koko uko niko ab'inyuma bazaba b'imbere kandi ab'imbere bazaba b'inyuma umva Imana iguhe umugisha cyane hanyuma se ubwo ngubwo wagiye mu murima nyine urasarura nagiyeyo urahumbahumba kandi urabona warabonye n'ikimenyimenyi urangije uvuye muri iryo yerekwa Imana igushyiraho ikimenyetso umuntu muri Mozambique yari yakubuze kuri message yari yambuze kugira ngo mpamirize ko ntago ndi bucyure ubusa ibisarurwa biracyahari dore n'ikimenyimenyi ako kanya mpita nshira impungenge ndanezererwa ndavuga nti iki ni gihamya kimpamiriza kimara za mpungenge yuko ntari kuvunikira ubusa yuko nzanahembwa kuko nakoze kuko umusaruro byanga bikunda ngombe nkucyure amen ni ukuvuga ko mana yanjye abantu bakurikiye ubutumwa umwuka w'imana bagendere ni ukuri kuko hari benshi bafite umuhamagaro ariko bakicaye mu nsengero bakicaye mu madini bakicaye ahantu muveyo bene data mushiki wacu uyu nguyu turababwira buri munsi ku wundi yabatijwe arenze amezi hafi atatu ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri nibwo yasoje gukiramuka ariko uyu munsi ubutumwa Imana irimo kumukoresha n'ubutumwa bukomeye nahise nuzura imbaraga zo guhamya nahise mera nka Petero na Paulo
ndibuka bahamiriza bavuga ngo basinze aravuga ati reka reka arahamya kandi muzi ko uwa mbere yo kuzura umwuka yari umunyabwoba ariko ubwoba twabuhambye hariya tuzukana imbaraga tuzukana umwuka wera aratwuzura atumara igitinyishi cyari cyo cyose nta cyantera ubwoba arabahamiriza ati ni saa 3 zaje mu gitondo ntago twasinze nk'uko mubitekereje ahubwo ibyadusohoyeho ni bya bindi byahanuye n'umuhanuzi yowe icyo gihe muri iyo minsi ya nyuma nzasendereza umwuka wanjye ku bahungu n'abakobwa kubasaza bahanure abandi bere ko abandi barote ibyo nibyo byansohoreyeho ntago ari byo nigirisha n'impa musimba besha nanjye ndireba nkiyoberwa biragaragara ijambo riherekejwe n'umwuka w'Imana bigira impact ku buzima bw'abantu nayo mpamvu mwene data yagushatse ati sengera ariko ntago wabivuzemo wabavuze watubwiye ngo wawe mufashije waramufashije gute ukuntu rero namufashije yamaze gutaka yaratatse ati ntabara nkwaturira ibyaha kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo mwaturirane ibyaha bamwe kubandi hanyuma ndamwakira ati ndarushye ndaremerewe nanjye nsaba mwuka wera ngo ampe imbaraga kuko ibyo bintu ntababeshye ntago mbimenyereye kwaturirwa n'umuntu ntago mbimenyereye winjiye mu murima ninjiye mu kazi uzi ko ariko kazi ka mbere nkoze gafatika ko kwaturirwa n'umuntu ati nsengera nyaturiraho agakiza ndashaka kukwaturira ariko nahise mvuga ngo mbese konje kuri iyi saha hakaba hari abigisha buzuye isi yose mu ndimi zose zitandukanye mu mahanga yose kubera icyari njye ninjye yari yararindiriye cyane rwose rero nje ndi umumaro mu gihe cyanjye hari abarindiriye kuba ari njye baturira kugira ngo bakizwe ibyaha mu izina rya Yesu kugira ngo bature ko Kristo ari umwami babihamisha akanwa kabo babyizeza umutima ko abasha kubakiza akabaha ubugingo bagahita babubona kandi busendereye nahise nuzura umunezero ndavuga ni dore ikiraka cya mbere hose gikomeye kiryoshye ujyana umuntu mu bwami bw'ijuru twuzu uyu mwuka ari njye ari nawe duhimbaza Imana turaririmba mbega byiza wende muraririmba cyane ngo umunsi mwiza nibuka Imana we nubona kwemerewe Imana bararirimba ijuru riramanuka n'ukuri mpita mpamirizwa yuko ntari kurutywa n'ubusa ibisarurwa birahari birantegereje nawe biragutegereje wiseta ibirenge wigira impungenge humura rega tuzahembwa na babandi basata kimwe kuko umwami waduhaye umurimo ntagabera azaduhemba kimwe na babandi bakoze amasaha yose babandi bishwe n'izuba ry'amanywa yose tuzahembwa kimwe ahubwo wihute ihute usarure apfa kuba guhaye ubutumwa gusa ati jya mu murima wanjye wiseta ibirenge ibindi bimurekere impungenge zishire ibisarurwa biracyahari nubwo ari uguhumbamba ko turi ku isaha ya nyuma ariko wicika intege kandi cyiza cya Yesu aguha ubutumwa yarangiza akabuguherekezamo umwuka we mukagendana ntacyo utinya nta giterabwoba nta gikangisho uko iyo misiyo yabimeze kose urayikora kuko uhagarikiwe n'umwami usumba abambi umutwaro utwara abatware umutegetsi utwara abategetsi bose uwo nguwo niwe utugenda imbere akaduharurira amayira kandi tuzasoza uyu murimo yabyemeye amen Imana igumije no kuvuga amagambo magufi uwo mwene data yarakijijwe uyanditswe mu gitabo cy'ubugingo Imana inyuze muri Bibiliya yego wow amen Imana ihabwa icyubahiro icyo cyari ikimenyetso cyo kwemeza ko ugomba kwinjira mu murima kandi urimo ndetse n'abandi bagiseta ibirenge nibahaguruke nabo bazahabwa ikimenyetso exact tugeze mu gihe cy'isarura rya nyuma bene data ni dukanguke duhaguruke dukore hakiri ku manywa isarura rya nyuma niryo turimo Yesu ari hafi kugaruka ubutumwa mbafitiye ni bwinshi Imana nakagaruka
amina ikibazo cy'umwanya gusa ariko tugomba gukora butarira we kuko ni mu gihe gito bukira ugahumana umuntu akaba atakibashije gukora tukicuza ngo iyo mbimenya ntago nari nzi ko buhita bwira kakanya iyo mvugo yo kuregereta tuyirinde ahubwo dukora kakanya aho umwuka duhatiye gukora reka dukore amen amen bavandimwe birashoboka ko wakurikiye iyi message ikomeye cyane ukaburi ahantu runaka mu gihugu runaka nkuko muvandimwe ari mu gihugu cya Mozambique ubutumwa bugera mu mpande enye z'isi uyu munsi birashoboka ko nawe unaniwe uruhijwe n'ibyaha uruhijwe n'idini ntuzi imoso n'indyo mu buryo bw'umwuka ariko uyu munsi Imana iraguhamagara amen amen Imana iraguhamagara irakubwira ati ndi mpagaze ku rugi ndakoma ndimo ndakomanga ni wemera umva ikintu Imana igusaba ni kimwe si ukwemera gukingura gusa gukingura ni wemera ukankingurira tu ngo nzahaziwawe ndi mature mature kabisa nawe umva Yesu aje iwawe ariko Yesu kugira ngo injiri wa wahatura ntago yaturana nibyo byaha uwo mwanda ntago yawuturamo birasaba ngo banze kubure umwitegura uwo mwami w'abami ahabwe icicaro gisukuye muri wowe ni wowe ubizi bya bindi ya myanda yose yicaye mu mutima wawe ni wowe uyizi mwuka wera ngo naza twaramusezeranyijwe ngo azemeza bisi cyaha cyabo namara kukibemeza rero reba nawe mwuka yakwemeje ibyaha byawe nta kindi gikurikira usibye kubikura uwo rero namara kukwemeza akamurika ikiri kiri muri wowe urahita uhera ugikureho hanyuma numara kugikuraho rero icicaro cyiza yicare akuyobore akugenge agukoreshe aguhe n'ubutumwa kandi abuguherekezemo amen amen imana ihabwe icyubahiro mwene data niba nawe ukurikije ubutumwa ijambo ni rimwe gusa ca bugufi imbere y'Imana abaroma 10 umurongo wa 9 aravuga ngo ni watuza kanwa kawe ukemeza n'umutima ko Yesu yazuwe mu wapfuye uzakizwa urakizwa kakanya mu izina rya Yesu amen yeah ni watuza kanwa kawe gusa n'icyo ukemeza n'umutima wawe uyu niyo mwanya mwiza ugomba ni ibintu byoroshye ni ibintu byoroshye cyane nta kiguzi nta feza wapi byoroshye cyane subiramo irisengesho niba ubyumva kandi biturutse ku mutima ukaba wemeje kubyatura reka tugutiza amagambo ariko aba ari wowe uyahamye subiramo uti mwami Imana mu izina rya Yesu Kristo nciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe nemeye ko ndi umunyabyaha umbabarire ibyaha byanjye byose ibyo nibuka nibyo ntibuka mu izina rya Yesu ndagusaba ngo unyandike mu gitabo cy'ubugingo uguzaza gutwara abawe mwami uguzaza impande ivuze nanjye nzabe mu wakwitaba mu izina rya Yesu kuva uyu munsi umbere data kubera umwana ndagushimye kunyemeye mu izina rya Yesu amen amen Imana y'amahoro iguhe umugisha senga cyane shaka ijambo ry'Imana urisome uterane n'abera b'Imana ahasigaye muvandimwe umwuka wera kuzure uzasoze uru rugendo neza turagushimye mushiki wacu Imana iguhe umugisha na bene data mwese turabashimye Imana iba umugisha isengesho ni rya rindi ubuntu bwa Kristo amahoro abonerwa muri Yesu n'urukundo ruturuka ku Mana data n'umwana n'umwuka wera ibane namwe mu izina rya Yesu Amen. Bye bye.